ndangije mu gutekereza ko umuco wacu nyarwanda twifuza tutawugeraho tutabanje kuwutoza abakiri bato kandi abakiri bato aho tubasanga ni mu mashuri. Nyakubahwa Minisita, nyakubahwa Umuyobozi w'Akarere ka Nyarugenge turi kumwe hano, bwana Perezida wa Komisiyo y'Itorero ry'Igihugu, bayobozi bakuru b'ibigo bishamikiye kuri Minisiteri y'Umuco na Siporo mwaje kwifatanya natwe, bayobozi b'inzego zitandukanye muri hano, babyeyi bakuriye n'umubyeyi mukuru uturerera muri uru rugo, bayobozi b'ikigo n'abandi bayobozi b'amashuri bari hano, babyeyi barezi muturerera namwe banyeshuri bacu, kugira ngo nanjye mbifurize kugira umunsi mwiza. Nishimiye kubana namwe kuri uyu munsi dutangiza ku mugaragaro ukwezi k'umuco mu mashuri. Iyi gahunda dutangije ifite intego yo kwigisha no gutoza umuco nyarwanda mu mashuri, kugira ngo abanyeshuri bamenye banasobanukirwe ubudasanzwe bw'umuco wacu bakwiye kubakiraho ubuzima bwabo nk'abanyarwanda. Ukwezi k'umuco mu mashuri ni gahunda ije gushimangira iyatangijwe umwaka ushize muri Kamena 2018 yo gutoza umuco mu mashuri. Ni igikorwa rero ngarukamwaka kigamije gukangurira abanyeshuri kumenya umuco n'indangagaciro zawo na kirazira ziburanga no kubakundisha kugira ngo bakure barangwa nawo ndetse banawusigasire kuko umuco ari wo shingiro ry'ubuzima bw'umuryango wawe. Umuco ugizwe n'ururimi ukagirwa n'ibitekerezo, imyemerere, imigenzo, imiziririzo, amarenga, inzego, ibikoresho, ibihangano by'ubugeni, imihango, ibirori n'ibimenyetso. Ibi byose nibyo bihurizwa hamwe bikarema indangamuntu, ibyo twita mu ndimi z'amahanga identity cyangwa identity. Twebwe abanyarwanda rero ibi byose bidutandukanya n'andi moko ndetse bikanadutandukanya n'andi mahanga. Ndashimira cyane ko byose abana babikomatanyije batwereka ko ejo hacu ari heza, babinyujije mu ndimi, mu mikino itandukanye, babonye ko batwigisha imigenzo n'imiziririzo. Abasuye hariya hirya aho twabonye amateka, abandi benshi muri twe baravuga ko ari ibyo babonye bwa mbere. Abana baduhiza ubwo batubazaga bimwe na bimwe abo twari turi kumwe bikabagora kubisubiza, ariko n'abandi babaye abanyakuri bavuga ko bari baje mu birori batari bazi ko baje kwiga kandi abana batwigishije. Hari igisakuzo bambajije ndende hirya no hino mu bantabara ngo agira icyo avuga, mbonye twese ducecetse ndavuga ngo bw'icyo. Bwana akivuze nasanze nari ngizi nari nakibagiwe. Abana rero batweretse byinshi kandi byiza, abafite amarangamutima yabananiye kwihangana,
abundi buvuge nyakubahwa bamuriki ntabundi buvuge ko ari we wananiwe kwihangana nameya nawe ntabundi buvuge ko ntahoaa ubwo ariko nanjye najyaga kubakomeza nanjye bikanga hari aho twageze abo umwami yaryamaga imana dusobanurira igice umugabo aryamamo n'umugore n'inzira banyuragamo banga ko umugore anyura hejuru y'umugabo ndavuga ngo umwana akeneye kwigisha abagore b'iki gihe
nyakubahwa perezida wa repubulika asaba abanyarwanda bose natwe turimo kwiga kandi tukamenya kuvuga ururimi rwacu rw'ikinyarwanda uko tugoreka kimwe mu biranga umuco wacu kandi gikomeye ari rwo rurimi rwacu nibwo buryo bwo gutangira gutesha umuco wacu agaciro kawo niyo mpamvu iyi gahunda dutangije mu mashuri ifite insanganyamatsiko igira iti umuco ishingiro ry'uburezi n'uburere banyakubahwa muri hano babyeyi namwe barezi uburere butangirwa mu ndangagaciro zo gutoza umwana ubupfura kuko ari bwo nkingi ya mwamba mu kubaka umunyeshuri u Rwanda rwifuza uku kwezi rero k'umuco mu mashuri kuzarangwa n'ibikorwa bitandukanye bigamije gutoza gukundisha no kwigisha abanyeshuri umuco w'u Rwanda n'indangagaciro zabo zishamikiye ku zifatizo zemejwe arizo gukunda igihugu ubumwe ubupfura n'umurimo ni gahunda rero izabera mu byiciro bitandukanye by'amashuri kuva mu mashuri abanza ayisumbuye na za kaminuza aho twifuza ko amashuri yose agomba gutegura ibikorwa birimo kwizihiza umunsi w'umuganura gutegura ibitaramo n'imyereko ndangamuco ibiganiro ku ndangagaciro z'umuco nyarwanda gusura mu ndangamurage gusoma no kwandika cyane cyane ikinyarwanda n'ibindi bikorwa bisigasira umuco nyarwanda ngira ngo mbasabe by'umwihariko abari hano abayobozi b'amashuri yose mu karere ka Nyarugenge dutangirijemo ku kwezi ko mukurikirana ko ibi bikorwa twatangirije hano bikorwa n'ahandi twazanye hano n'inararibonye zitandukanye mu muco nyarwanda mu rurimi umuco n'ibindi kandi batwemereye ko igihe tuzabakenera mu mashuri bazatwitaba kuba bari hano ni ikimenyetso kitwereka ko biteguye kuza gutanga inararibonye ku bana bacu bayobozi muri hano rero nagira ngo namwe duhige duhige ko ibyo twabonye hano ntabwo mubitwara mu mashuri yanyu ibyo bisaba by'umwihariko umuyobozi w'akarere turi kumwe ariko n'abandi bayobozi batandukanye ko twifuza ko muri uku kwezi k'umuco mu mashuri tuzabonamo ibikorwa nk'ibi byinshi mu mashuri yose yaba ari amashuri abanza ayisumbuye na za kaminuza mudufashe rero abashinzwe uburezi mubikurikirane mubigire ibyanyu ibi ni byo twifuza gutabika abadukomokaho ntabwo twifuza kuba uburezi bufite ireme budafite umuco buherekeje ibyo tuzatanga bidaherekejwe n'umuco muzamenye ko bituzuye nagira ngo rero mbasabe ko ibyo twashyiragamo imbaraga byose muri za siyansi mu mibare mu ndimi muri ICT tunongereho n'umuco ntabwo twifuza ko umwana arangiza akagira impamyabushobozi zihambaye wamusuhuza akakubwira ko iryo jambo atarizi yajya gusura ababyeyi bamusuhuza akavuga ko atazi ikinyarwanda biteye isoni igihe twe tuzaba tuvanamo akacu karenge mumenye ko igihugu ntacyo twaba tugisigiye mureke ibyatunaniye tubihe abacu kandi dufite amahirwe ko muri twe hari ababishoboye kandi biteguye kudufasha kubitanga nagira ngo mbone rero gushimira ababyeyi barebera muri iki kigo nyakubahwa minisita iriya nzu twasuye ya mbere mu Rwanda kuko nta handi iri mu mashuri yo mu Rwanda tuyikesha ubufatanye bw'ubuyobozi bw'igihugu
n'ababyeyi aho buri mubyeyi wari ufite igikoresho icyo ari cyo cyose mu rugo yemeye kukivana muri mize ye akizana hano kugira ngo tugire mize yawe utuberera abana niba babonaga urutaro gusa mu rugo undi mubyeyi azana igisabo hano hahurizwe byose abana bigira hano babone ibikoresho byaranga mu muco wacu mu ngeri zitandukanye ababyeyi babigizemo barabikora ariko impamvu nshaka gushimira nanone ababyeyi barebera hano buriya ababyeyi bo mu mujyi bagifite ibikoresho nka biriya biba bigaragara ko nabo barenze umuco wacu gutunga biriya bintu mu rugo uri umunyamujyi bose babyeyi mwihe amashyi namwe umuco nkawe umuco namwe mukomeye hari aho wajya hano mu mujyi ugashakisha bimwe muri biriya bikoresho biri hariya abandi bakakubwira ko batanazi ibyo ari byo ariko mwe kuba mwarabibitse munemera no kubisangiza abana bacu kugira ngo bidufashe bitubere imfashanyigisho rwose ni ikintu cyiza cyo kubashimira cyane umuco utorezwa rero mu muryango babyeyi muri hano ni mwe mufite uruhare rwa mbere mu kurera abana bacu no kubatoza umuco n'indangagaciro zabo kuko mu kinyarwanda bavuga ko uburere buruta ubuvuke ibi bisobanuye ko umwana warezwe neza niko akura kandi bikazanamugiraho ingaruka nziza yabaye mukuru kandi umwana ubuze uburere n'umuco akiri muto bivuga ko nawe nakura azaba adafite icyo azatanga mu bo n'abazazana ishuri rero naryo rigize igice kinini mu buzima bw'umwana kubera ko ariho umwana amara amasaha menshi ku munsi birumvikana ko abarezi bari hano nabo bagomba gushyira imbaraga ariko ubwo ni abarezi muri rusange bagomba gushyira imbaraga nyinshi mu kurera abanyeshuri neza kandi byose bigashingira ku muco kugira ngo uburere butanga buba ari uburere bufite ireme perezida w'itorero ry'igihugu yambwiye ngo yari yarihebye ariko abana banyuze hano yavuze tudaruhutse kubera ko bitazagorana kubona abansimbura minisitiri w'umuco nawe mu kanya turiho tuganira ariko singiye kumenya ibanga nyakubahwa minisitiri ndabivuga ngo byumve n'abari hano yavuze ngo iminsi yashize duherutse gutarama i Nyanza bakora ibintu byinshi byiza minisitiri agiye kuvuga bya bintu bwinshi yabwiye ngo byari byiza cyane ariko ibingibi abonye abana bakora ni akarusho ndamubwiye ko bari ari abarezi bacu bari bambaye neza bari guterera abana imbyino ari nabo babatoje iyo dufite rero abatoza beza ni ngombwa n'intore nazo zibe nziza epema buri urugero rwiza buriya no kubahitamo byari bifite ishingiro minisitiri agiye kumbwira ngo ariko uzi ko imana yatuvugiyemo kugira ngo duhitemo hano kuba ariho tuza gukorera ibikorwa koko ndacyamenya ibanga ariko ngo biragaragaza ko twahisemo neza kuza gutangiriza hano
umuco mu mashuri kuko hano mufite ibyangombwa byose. Ntabwo mwasobanuye iki ibikombe bivuze. Ibi bikombe ni imihigo iri shuri rigirana n'umujyi wa Kigali. Mu mashuri yose y'umujyi wa Kigali barangiza bajya guhigura bakampamagara ngo ngwino dufashe kuduhembera abakoze neza. Hashize imyaka itatu buri gihe bagera ku wa mbere najya kubona nkumva bahamagaye Sister Furaha. Duherukana narababwiye ariko muhora mubaba mbere mu masomo umujyi wa Kigali igihe kirageze mu wowe wa mbere no mu rwego rw'igihugu. Ariko noneho mbaha n'umukoro mbona nawo mwarawufashe neza kuba aba mbere no mu muco. Igihe tuzajya guhemba aba mbere mu Rwanda mu muco kuko hazaba mu rushanwa tuzabahe nanone igikombe. Kandi ibyo nabonye mbere muzahigwa na bake uretse ko n'abandi ibi byahise hano tuzasaba ko byerekwa n'abandi kugira ngo bizaba bibingireho menya bazakarishya kugira ngo bazabarushe. Ariko nzi ko ntabwo mutazaba mwica muzamuri kongera n'ibirongo kugira ngo twinjira muri ayo marushanwa muzagume kuri wa mwanya twifuje ko mubona. Nagira ngo mbasabe rero gusigasira indangagaciro nk'ubuyobozi bw'iri shuri kubera ko ubuyobozi bufite indangagaciro bubera abantu urugero rwiza kandi nabwo inshingano zabwo zigakorwa neza. Nongera gushimira ko gutoza umuco mu mashuri ari inshingano ndabishimangira ndabashimira ko mwabikoze mwebwe n'inshingano z'abayobozi bose. Ntabwo dusabwa kwigisha gusa ahubwo tugomba no gutoza umuco kandi bikaba inshingano z'abayobozi b'amashuri bose. Ariko by'umwihariko mureke babyeyi turi hano natwe tubigire inshingano zacu. Gusoza rero nagira ngo nshimire cyane nivuye inyuma abagize uruhare mu gutegura uyu munsi duhereye kuri nyakubahwa Minisitiri wa Siporo n'Umuco. Twaganiriye icyo twakora dufatanyije aho twagikorera igihe tuzagikora abyumva vuba ibi byacu twese kubera ko turerera igihugu cyacu twese. Akoranya inzego ashinzwe kuyobora harimo itorero ry'igihugu shimira cyane mufashe tubashimire kuko menyera itorero ry'igihugu badususurutsa basusurutsa ibirori bitandukanye ariko ubu itorero ry'igihugu ryanyemereye ko turifungurira imiryango mu mashuri yacu bakaza kudufasha ari na yo mpamvu batangiriye muri iki kigo kandi banyemereye ko bazakomereza no mu yandi mashuri. Bashimira urwego rw'igihugu rushinzwe ururimi n'umuco wacu ari umuyobozi mukuru ari hano n'abamufasha nabo ko muri uru rugamba rwo kwigisha ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda nabo biyemeje kudufasha kugira ngo tujyanirane ubwo uyu munsi dutangiza umuco mu mashuri. Icyumweru gitaha turatangiza nanone umuco wo gusoma ariko duhereye ku rurimi rwacu rw'Ikinyarwanda Literacy Day, Literacy Month, ukwezi ko gusoma.
ururimi rw'ikinyarwanda rero turukomeyeho cyane aho ruzagaragara cyane mu bikorwa bitandukanye muri uko kwezi kandi tuzajyanamo n'urwego rw'igihugu rushinzwe ururimi nyarwanda kugira ngo dukomeze twigishe ururimi rwacu ariko natwe turwiga ariko unahere hasi mu bana badukomokaho agira ngo nabo mubashimire itorero ry'igihugu bagize amahirwe bayobora aza hano kugira ngo atuvungurire kuri byinshi biteguye nabo kudusangiza amashuri turifuza ko amashuri yacu nubwo tukiyita amashuri ibyo naryo ni izina ryaturutse ku bakoroni baje nyine bayita amashuri ariko turifuza kuzabona aho abana bacu bigira hataba rya shuri twazaniwe n'abakoroni ahubwo haba ihuriro tuvanamo ubumenyi tukanahavoma umuco nyarwanda umwana w'umunyarwanda akazakura yuzuye muri byose kandi yiga ibizamugirira akamaro bikagirira n'akamaro igihugu cye ibyo rero ntabwo tubivoma mu banyamahanga kuko bataturusha byiza ahubwo turabifite twebwe ubwacu itorero rero rizadufasha ibyo byose kubizana mu mashuri kugira ngo umwana turere uyu munsi azarangiza afite ubumenyi bwuzuye ariko afite n'indangagaciro ku buryo azajya ajya guhangana n'umunyamahanga babona ari umunyarwanda bagatanga inzira umwana w'umunyarwanda agahita kubera ko azaba yararezwe neza agahabwa ibyangombwa bikenewe ariko akaba afite no muri we za ndangagaciro zituma aba umuntu wuzuye nagira ngo rero mbashimire nshimire n'ishuri ryatwakiriye ibyo baduteguriye byose byiza bishimishije kandi byose abana babigizemo uruhare ubwabo biratanga rero icyizere u Rwanda twifuza rw'ejo biratanga icyizere ko ibyo twibaza ko bikomeye bishoboka cyane cyane nitubirekera abana bacu kuko bafite imbaraga bafite umutwe wo kumva bafite ubushake aho bipfira niyo bitugezeho twebwe tukabavanaho ibyo byiza batozwa n'amashuri tukabashyiramo ibindi twita ko ari iterambere nagira ngo rero nongere mbashimire mwese ugire umugoroba mwiza.